mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwoba mu baturage bwabaye bwose ni nyuma yaho umurongo munini cyane w'ibimodoka bitagira ingano bigaragaye mu mujyi wa Goma. Bivugwa neza ko ibi ni bimodoka birimo imodoka zitwara ibikoresho n'abasirikare ndetse n'ibifaru. Ibi byakomeje gutera ubwoba abaturage batuye mu mujyi wa Goma, aho bakomeje kubaza ubuyobozi bwabo niba bakwiye kwitegura kintambara isanisa igiye kuvuka. Ibi ni ibibazo abaturage bagiye batandukanye bakomeje kwibaza. Igitangaza makuru cyandika inkuru zo muri Congo Chimps Report cyanditse ko abaturage bakomeje kwibaza ku bayobozi no kwibaza ibintu bakomeje kubona mu mujyi wa Goma bakabona ko bidasanzwe. Bari kwibaza ko urugamba rugiye kubera mu mujyi wa Goma rutazaba ari urugamba rworoshye, ndetse hari na bamwe batangiye gushakaho kwerekeza. Ni nyuma yaho bivugwa ko imodoka zatanzwe n'igihugu cy'Uburusiya ngo zamaze kugaragara, ndetse bikanavugwa ko indege zaguzwe mu gihugu cya Chad nazo zamaze gusesekara mu mujyi wa Goma. Ibi ngibi bikomeje gutera ubwoba abaturage benshi nyuma yaho babonye imodoka byinshi by'intambara by'ingabo za Fardc mu mujyi wa Goma. Ngo gusa nk'uko General Sylvain Kenge abitangaza, akomeje guhumuriza abaturage akababwira ko byanze bikunze bamenye ko impamvu bakomeje kubona ibintu bidasanzwe n'imyiteguro idasanzwe n'ibikoresho bya gisirikare batigeze babona mbere, ngo ni ku rwego rwo gushaka umutekano w'aba baturage ngo nibahumure batuze nta kintu gikwiye kuzongera kubabaho, kandi bamenye ko byanze bikunze umutwe mu 23 uyu mujyi wa Goma utazongera kuwufata habe na gatoya. Ibi rero General Sylvain Kenge akaba yabitangaje nyuma yuko hari umubare mwinshi w'abaturage batangiye gutinya ndetse abandi bagatangira guhunga nyuma yaho umwe mu bayobozi bakuru mu mujyi wa Goma yaramaze kubwira abaturage basa nkaho ari abanyantege nke ngo bashaka aho berekeza, kuko ngo urugamba rugiye kubera muri uyu mujyi wa Goma isaha uruza kuba ari urugamba rukomeye. Kandi uyu muyobozi yakomeje ashishikariza bamwe mu rubyiruko bafite imbaraga gukomeza kurinda ibyabo bakarinda iyi mujyi kugira ngo utajya mu biganza by'inyeshyamba za M23. M23 yo ivuga ko irwanira inyungu z'abanyekongo banze guhabwa agaciro n'umwanya mu gihugu cyabo, kandi ukavuga ko utazigera urekera kabone naho imiryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu bigiye bitandukanye byashyiraho ibihano bikakaye ngo ntago bazigera bareka kurwanira inyungu z'umuturage wese wimwe uburenganzira ku butaka bwababyaye. Hari uduce twinshi abaturage bagaragaza neza ko M23 atari umutwe w'iterabwoba, kuko ahubwo ukomeje kurwana ku bwoko bwanze guhabwa ikaze ku butaka bwababyaye. Ibi rero bikagaragaza neza ko nubwo raporo zijyanwa mu miryango mpuzamahanga ziza zivuguruza ibyo abaturage batanga, ngo bivuga neza ko hari n'abaturage benshi bari inyuma ya M23. Ibintu bishobora kuzafasha umutwe wa M23 kuba bafata umujyi wa Goma mu buryo buboroheye kugeza aya magingo. Na n'ubu hakomeje kwibazwa ikiri buze gukorwa nyuma yaho umurongo w'izi modoka wasesekaye mu murwa mukuru wa Goma, aho bivugwa ko ibi ngibi ni mu rwego rwo gupanura no gukaza umutekano kugira ngo bizere neza ko umutekano wuzuye kandi nta kintu na kimwe ndetse na n'ahantu na hamwe umutwe wa 23 ushobora kuba wanyura ngo ubashe gufata uyu mujyi wa Goma, kuko ngo ibyabaye ubushize ntago bashobora kongera gutuma byongera kubaho, kuko ngo ni isomo rikomeye bize kandi ni ikintu gikomeye batazongera gutuma cyongera kwisubira mu mateka ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko bitangazwa na Perezida w'iki gihugu Antoine Felix Tshisekedi Tshilomba, umuyobozi akaba na Perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umwe mu bayobozi bakomeye mu mujyi wa Goma yamaze gushyira hanze itangazo riburira abaturage ndetse rinabereka ahantu bagomba kuzahungira mu minsi iri imbere mu gihe icyo ari cyo cyose M23 yabitangiye intambara ku mujyi wa Goma. Ibi ni mu rwego rwo gutanga gasopo n'impuruza mu rwego rwo kugira ngo hatazagira abaturage bapfira muri intambara, kuko abizi neza ko nk'uko yabitangaje ko azaba ari intambara y'injyana muntu kandi ko
nta kureba inyuma kuzabaho. Ibi ngibi uyu muyobozi akaba bitangarije abaturage mu rwego rwo kugira ngo arinde ubuzima bwabo, kuko avuga ko yamaze kurahirira kurinda ubuzima bw'umuturage wawe wese utuye mu mujyi wa Goma, ndetse kandi ko arizo nshingano ze zo kugira ngo abashe kureba neza icyiza gikwiriye buri muturage wese utuye ku butaka bwa Kongo. Iri tangazo yashyize hanze ni itangazo ryagiraga riti: niba utekereza neza ko M23 ishobora kongera gushaka kwigarurira no gushimuta umujyi wacu wa Goma, ukaba wumva uri umusaza, umukecuru, umudamu, ndetse n'imbaraga ufite zo kuba warinda ubutaka bwawe, ndagira ngo nkubwire neza ko inzira nziza zo kuba wakomeza kuramba ari ugukomeza gushaka ahantu waba usaba ubuhungiro, kuko byagenda kuri kose izi nyeshyamba za M23 zigomba kutugabaho ibitero, kandi tubizi neza ko atari ibintu bigiye kuzoroha, kandi ko intambara izaba ari intambara ikomeye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ati: niba uzi neza ko ufite ubwoba bw'intambara, shaka ahantu ubunyarukiye gatoya, maze ujye ukurikirana amakuru y'ibikorwa biri gukorwa hagati ya M23 n'umuryango wa leta wacu ndetse n'igisirikare cyacu Fardc. Tubizi neza ko kidatinya M23 uko byagenda uko ariko kose. Aya ni amagambo rero yatangajwe n'umwe mu bayobozi bakomeye mu mujyi wa Goma, aburira abaturage ko uwumva adafite imbaraga atameze neza yaba ashaka inzira y'ubusamo anyura kugira ngo hatabaho ikosa iryo ari ryo ryose, ndetse akazabaho kwicuza mu gihe icyo ari cyose yaba intambara imugizeho ingaruka kandi yari yaranze kubikora kuva mbere. Ibi rero nyuma yaho iri tangazo rigiye hanze ku ikubitiro, biri kuvugwa neza ko abaturage basaga 800 aribo bahise batangira kuzingutwa ngushye, batangira gukora urugendo rubakura mu mujyi wa Goma rubajyana mu tundi duce tutarimo intambara, tutarimo n'inyeshyamba izo arizo zose, kubera ko babizi neza ko nta nduru ivugira ku busa, cyane cyane kuba umuyobozi yagize ikintu atangaza ndetse n'amakuru amaze iminsi ari hanze nagaragaza neza ko intambara itabura amasaha make ku butaka bwa Kongo, maze kugira ngo umuriro wongere wake bikomeye, kandi ingabo za Kongo zamaze kurahira ko zitagiye kuzatanga umujyi wa Goma mu buryo bworoshye nk'uko byagenze ubushize, ahubwo ko bazahagara bakarwana byaba na ngombwa bakica umwanzi ubutazongera guhindukira ngo ajye kuba yatekereza kurwana uko byagenda kose.